Allô chéri. Yego, ndakumva. Harya urashaka ko nza kugusura? Yego, hari ikibazo se? Mu kanya rwose unakareho rwose, dore turakumburanye, n'iki n'iki n'iki. Ariko umenye ko nta gihe gishize mvuye mu kwezi kwanjye. Nanje nditwararika kuko nta gihe gishize mvuye mu zuba ryanje. Urumva ubushuhe ari bwose. Akaje nkaguha nyokose. Murakoze guhamagara ku murongo wa MTN. Muravugana Tuyishimire Hassan. Ndavugana nande? Muri kuvugana na Ngarambe. Ngarambe, tubafashe iki? None ko mfite ubukene, iyi simukadi yampaye nkaba nshaka kuyibasubiza ngo mume 500 gange, turahura gute? Ngarambe, icyo kibazo ubajije ntabwo kibashije gusubizwa nonaha. Nta kindi kibazo ufite? Ikindi kibazo mfite, ariko se buriya Airtel ko muri abakeba, buriya ntago muroganagara? Ngarambe, mwari mumaze iminsi muri kuderanja ku murongo wa MTN, niyo mpamvu twohereje inzego z'ibanze ngo zize zibajyane iwawa. Ndapfuye. Halo. Yego gitifu. Mzee, uravugana na gitifu w'akagari. Mba mzee, twagira ngo ujye ukora isuku hafi y'urugo rwawe. Ubwo se bakuzaniye amagambo giti, ariko Ngarambe naragowe. Oya, si inkuru mbarirano mzee. Twahanyuze ndi kumwe na komite y'akagari yose, dusanga ibyatsi birinda kugusanga mu nzu. None se giti, uzahita ungurira agacupa n'imbitsoza? Agacupa se ni iwanjye uzaba waje guharura? Oya da, arega iyo nkoze ku isuka wa mwana impita ngira icaka. Mzee, ndabona nutabikora ngomba gukoresha izindi mbaraga cyangwa ububasha mpabwa n'itegeko. Muzehe Ngarambe, uyu munsi wa none twaraganiriye, ambwira ko ashaka gukorera abanyarwanda surprise kugira ngo uyu munsi azane fiancé cyangwa se umukobwa akundana nawe. Abantu benshi bajya babimbaza muri comment, bakabitubaza nawe ubwe bakabimubaza. Muzehe Ngarambe, muraho neza? Komera. Komera cyane. Uyu mukobwa ni uwanje byemewe n'amategeko, agumeta mukozi. Wahisemo kubana n'umusaza cyangwa se n'umusaza umeze nka uyu nguyu, hari abasore beza, ibintu babivuga iki cyangwa n'ibintu byo kubeshya ngo kuri ifaranga? Oya, kuri iki gihe rero abasore basigaye bariho barabeshya. Bakabeshya. Abasaza nibo bari. Bibaye ngombwa ko uyu munsi wa none hari undi musore wagutereta, ntabwo wabyemera? Sha, ntabwo nabyemera. Wapi? Ni ikintu njye nawe twapasize muri iyi minsi. Amaze kuvumbura ibanga. Ibanga.